Bavandimwe inshuti zacu aho muherereye hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi, Uwiteka akomeza abaha umugisha. Turi mu minsi 10, iminsi y'amasengesho adasanzwe yateguwe n'itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi ku isi yose. Ni amasengesho atangira umwaka w'ibihumbi 2026, twatangiye ku itariki 7 tukazageza ku itariki ya 17 Mutarama umwaka w'ibihumbi 2026. Ijwi ryawe ry'impuhwe. Twongere tubibutse ko iyi minsi 10 ifite insanganyamatsiko igira iti dore murabohowe nuko mugende. Mu gitabo cy'indirimbo cy'itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi tugiramo indirimbo ifite amagambo agira ati mfite ibirwanya byinshi bincogoza ariko ndaje. Uwo ni Yesu watubohoye aduha n'itegeko ryo kugenda, ariko dufite byinshi biducogoza bitubuza kuvuga. Niyo mpamvu indi ndirimbo iravuga ngo ndinda ibimbuza kuvuga ibyo ushaka bibeho. Tukaririmba n'indi ivuga ngo ntugire icyo utinya ndi kumwe nawe. Iryo ni isezerano ryo kwizera kwanjye, umwijima ntuzigera untera ubwoba, ndahumurijwe ngendana n'umukiza wanjye, ntabwo nzigunga kuko ndi kumwe na Yesu. Hari indi ndirimbo ivuga ngo iyo ugize ibiguca intege mu murimo wa Yesu, iyo mu rugendo rwawe utakibona inzira, hanga amaso umukiza, ngwino arakureba neza, uzumva uhumurijwe kandi azakwakira. Nanone tukagira indi ndirimbo igira iti dukorane umwete dukorere Imana, twihute dukurikize umwami wacu, ijambo rye niryo riduha imbaraga, tugire umwete mwinshi tumuyoboke. Twongere twibuke indi ndirimbo igira iti aho azanyobora hose niho nzishimira kujya. Tukagira n'indi ndirimbo igira iti ishimire gukoreshwa, hitamo umurimo we maze usubize bwangu uti ndi hano mwami ntuma. Ishimire gukoreshwa, hitamo umurimo we. Hari ukuntu abantu twamenyereye ko mu murimo w'Imana twishimira gukora, ariko impinduka ikwiriye kubaho tukishimira gukoreshwa na Mwuka Wera, tugahitamo umurimo we. Kuko buryo twishimira gukora umurimo w'Imana, hari igihe hazamo inarijye, hakazamo gukorera abantu kugira ngo baturebe badushime ko twakoze ibi n'ibi, cyangwa se hari izindi nyungu runaka tugamije. Ibyo rero bikaba byazatuma turimbuka, kuko twaba turi muri wa murongo Yesu yavuze ngo ntimugakorere ibyiza imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko iyo mukoze mutyo muba mumaze kubona ingororano zanyu. Ahubwo indirimbo iragira iti ishimire gukoreshwa na Mwuka Wera, hitamo umurimo we, aho adutuma nahakomeye tutabasha kujya igihe twishimira gukora twebwe ubwacu. Ibyo dusaba kugeraho ntabwo twabigeraho twishimira gukora twebwe ubwacu, ahubwo ni ukwishimira gukoreshwa na Mwuka Wera. Yamaze kuturemamo indangagaciro zarangaga Kristo, wishimira gukoreshwa n'ijuru igihe yari mu isi. Icyo gihe ntabwo tuba tukihunza abantu, ahubwo tugira urukundo rwo kubegera kugira ngo tubafashe, kubera ko Mwuka Wera uri muri twebwe azaba yaturemyemo urukundo. Twishimire gukoreshwa. Indi ndirimbo ikagira iti aho nzahamagarwa hose, ari no mu misozi cyangwa ku rugamba rukaze, niyo haba mu bihanamanga, nzakwishyira mu maboko mvuge nti ndajya aho unshakira hose. Umutwe w'icyigisho cy'iminsi 10 twongere twibuke kugira uti dore murabohowe nuko mugende. Ibi ni ibyiringiro Yesu Kristo arimo atanga. Hari ibintu byinshi bitubuza kuvuga, hari ibintu byinshi bituboshye muri iyi minsi bitubuza gukora inshingano twasigiwe n'umwami wacu ubwo yaramaze gukura ibirenge hano ku isi, azamutse agiye mu ijuru, kuko tubibonye mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere, ari naho turimo twibanda cyane muri iyi minsi 10, twibuka yuko hari ibibazo abigishwa bamubajije, hari n'ibyo yabashubije, arangije abaha n'inshingano. Amaze kubaha inshingano ayiherekeresha ubwishingizi, aravuga ati nubwo muzahura n'ibibaboshye, nubwo mbatuma hagati y'amasega muri nk'intama, nubwo muzahura n'ababarwanya, nubwo muzahura n'ababaca intege, nubwo muzahura n'ababiyoberanya bakababuza gukora inshingano mbasigiye, ariko ibyo byose bibaboshye, murabohowe, munyizere, munyiringire, mugende, ndi kumwe nawe iminsi yose kugera ku mperuka y'isi. Uwiteka Imana yacu ahabwe icyubahiro. Reka rero twinjire ku munsi wa 3 w'icyigisho cyacu kugira ngo twumve icyo ijuru ryaduteguriye dukwiye kwigiraho kandi kidutera imbaraga muri iyi nshingano, aho muri iyi minsi duhamagarirwa cyane kwakira Mwuka Wera twahawe kugira ngo abashe kuyobora imibereho yacu, tubashe kugera ku ntego y'icyo ijuru riduhamagarira. Umunsi wa 3 rero ufite insanganyamatsiko igira iti guhura na Yesu
adutunguye. Dusenga Imana. Byiringiro by'umugisha, Imana ikomeye, mugenga w'ibiriho byose n'abariho twese, reka iri jambo Mwuka Wera riherekeze mu mibereho yacu, atuvane ku rwego rumwe atugeze ku rundi wishimira, kugira ngo tube intumwa zawe mu isi uko bikwiriye, kandi buri wese ukurikira iri jambo akugirireho umugisha n'imigisha yo muri ubu buzima. Tubisabye tubinyujije mu izina rya Yesu, amena. Nk'uko bisanzwe muri iyi minsi 10 dutangira baturakira gufata umwanya wo kwirana n'Imana, ariko mbere yo gufata uwo mwanya tugasoma amagambo ari mu Byakozwe nko mu gice cya mbere umurongo wa 9 kugeza uwa 11. Bikaba ari isomo ry'uyu munsi rigendana n'icyigisho cy'uyu munsi, ndetse risubukura iry'ejo aho twahereye ku murongo wa 6 tugeza ku murongo wa 8. Uyu munsi rero turasubukura aho Yesu yari amaze gutanga inshingano z'uko abantu bakwiye kujya mu mahanga yose bakigisha abaremwe bose ubutumwa bwiza, guhera i Yerusalemu, Yudaya ndetse n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Ku murongo wa 9 kugeza uwa 11 hari amagambo avuga ati ngo amaze kuvuga atyo azamurwa bakimureba, igicu kiramubakingiriza, bakiraramye batumbira mu ijuru. Akigenda abagabo 2 barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. Barababaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru, azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Ngayo amagambo tugiye gushingiraho icyigisho cy'uyu munsi. Icyigisho kiravuga kiti guhura na Yesu adutunguye. Reka ducukumbure mu ijambo ry'Imana turebe. Iyo dusomye mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Yohana igice 14 umurongo wa 1 kugeza wa 3, tuhasanga amagambo Yesu yivugiye avuga ati, ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Urugo rw'abatari amazu menshi, iyo abadahari mbababwiye ko ngiye kubategurira hanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane wanjye, baho ndi namwe muzabeyo. Ni ibyiringiro by'umugisha yasigiye abigishwa be, ariko twagera mu Byakozwe n'Intumwa tukabona neza mu gice cya mbere ko tumaze iminsi tubyiga. Kuri iri somo baduhaye igice cya 9 cya mbere umurongo wa 9 kugeza wa 11, baza gutungurwa, baza kwibaza ibintu byinshi cyane. Barimo bibaza ku mwami wabo ubwo uko yarazamutse bamureba arenga mu bicu. Noneho bakatubaza ikibazo rero gishingiye muri Yohana igice 14 umurongo wa 1 ya somo tumaze kureba, bavuga ngo mbese ni ikihe kintu Yesu ubwe ari gutegura mbere yuko agaruka? Ari gutegura iki? Ari kudutegurira aho tuzaba. Ni isezerano yatanze ati nicyo kinjyanye. Aha rero mu Byakozwe n'Intumwa, mbese ni ubuhe mu byo Yesu azagarukamo? Nk'uko yazamutse mu bicu, azagaruka nk'uko tumubonye azamuka. Ngira ngo hari uburyo bwo kugaruka kwa Yesu Satani ngo azigana mu ntambara ikomeye, biranditse. Azahagarara ku bicu, Satani azahagarara ku bicu yihinduye nka Kristo ubwe, ngo ari mu mucyo urabagirana, ngo ubwiza amaso y'abantu atigeze abona, ku buryo buzahuma amaso y'abantu. Noneho barambure ibiganza mu ijwi ryoroheje wahisi umugisha. Bazakiza indwara ku buryo umuntu wese wumva afite ibibazo mu mubiri byamuzonze wivuje bikananirana, azabikiza mu ijwi rye rituje cyane, akizwa indwara. Abazarokokwa rero icyo gishuko gikomeye nabize ubuhanuzi ndetse n'abumvishije ijambo ko ibyo bintu bigomba kuzabaho. Abo ngabo rero nibo bazabasha kurokoka, bazamenya neza yuko Kristo we atari uko nguko azagaruka ku bicu, kuko twize yuko azaza ashagawe n'ingabo z'abamarayika, kandi hari ibigomba kubanziriza mbere yo kugaruka kwe twakomeje kwiga. Azaza rero nk'umwami ushagawe, kandi byose bigendeye no kugaruka kwe tubisoma mu ijambo ry'Imana, ku buryo icyo kigeragezo cya Satani, icyo gishuko kitazatugusha cyangwa se ngo tube twakitiranya no kugaruka kwa Kristo. Hari amagambo rero yakuwe mu gitabo cya Ellen White cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa, nicyo gitabo turi kwibandaho muri iyi minsi. Ku ipaji ya 23 hari amagambo avuga ngo igihe kigeze ngo Kristo azamuka ajye kwa se, yasohoye abigishwa be abageze i Betaniya. Ahageze yarahagaze maze baramukikiza, arambura amaboko baha umugisha nk'ubwishingizi bw'uko azabarinda, maze aherako azamuka buhoro buhoro. Akibaha umugisha atandukanywa nabo, ajyanwa mu ijuru. Luka 24 umurongo wa 51. Bakomeza
kuri iyo paji bagira bati igihe abigishwa bari bararamye batumbiriye mu ijuru kugira ngo barebe bwa nyuma umwami wabo wazamukaga, yakiriwe n'abamarayika bo mu ijuru baririmba. Ubwo abamarayika bari bamushagaye agiye mu ijuru, baririmbaga indirimbo zo kunesha bati mwa bihugu by'abami bo mu isi mwe, muririmbire Imana, muririmbire umwami ishimwe, niwe ugenda ku ijuru ryo hejuru y'amajuru yose. Mwaturire Imana ko ifite imbaraga, ubwiza bwayo buri hejuru y'Abisirayeli, imbaraga zayo ziri mu bicu. Ni amagambo ari muri Zaburi 68 guhera ku murongo wa 32 kugeza 34. Icyifuzo isengesho rikwiye kwibandaho. Saba Imana itegurira umutima wawe kubonana na Yesu vuba bidatinze. Aha ngaha rero turibaza ikibazo kigira kiti mbese mbere yo kwinjira muri iyi gahunda y'amasengesho cyangwa se nyuma yaho hari igihe ubyibuze ufata iminota runaka kugira ngo ubashe gutekereza cyane ku mibereho ya Kristo kuri wowe, ku buryo bwo kwakira Mwuka Wera, ku mibanire yawe n'Imana ndetse no kuri inshingano twahawe. Abatwandikiye iki cyigisho, abayobozi badusabye neza yuko twajya dufata byibuze indi minota iri ku ruhande hagati y'10 kuzamura, iminota ibasha kuba yadufasha gutekereza neza ku by'iyi mpano turi gusaba kwakira ya Mwuka Wera mu buryo bwuzuye 100%. Reka rero dushishikarize buri muntu wese kwegerana n'Imana kugira ngo abashe kugabana ku cyo turi gusengera muri iyi minsi. Gusengera guhabwa Mwuka Wera, ibyo bigenda no gucukumbura mu ijambo ry'Imana. Iyo dusomye muri Mateyo 24 umurongo wa 42 kugeza 44, dusanga uburyo Yesu Kristo yavuze ko azaza nk'umujura. Bakabaza ibibazo bibiri hano bagira bati, icya mbere, mbese ni mu buhe buryo kugaruka kwa Yesu kuzaza nk'umujura? Icya kabiri, mbese ni mu buhe buryo twakwitegura kugaruka kwa Yesu uko bikwiriye? Aha ngaha umujura iyo aza atunguranye, aza abantu batabyiteguye, ariko Yesu igihe avuga ngo nzaza nk'umujura, ibi ngibi asa naho yabibwiraga abantu batiteguye, kuko twebwe Pawulo aratubwira ngo ariko mwebwe bene data ntabwo muri mu mwijima kugira ngo umunsi ube wabatungura. Twebwe duhora twiteguye, niyo mpamvu iyo twiga iby'ubuhanuzi, ubuhanuzi ntabwo buba bwadutera ubwoba nk'uko bamwe babwiga bukabatera ubwoba, ahubwo ubuhanuzi bubereyeho kutwereka igihe duhagazemo n'isaha duhagazemo, kugira ngo tumenye ngo iki kirasohoye, hasigaye iki n'iki kugira ngo Yesu Kristo agaruke. Ibyo rero bikaba byatuma turushaho kugira icyizere n'ibyiringiro byo kubwira abandi ubutumwa bwiza bwa Yesu uri hafi kutwinjiza mu bihe bishya bitazarangwamo ikibi icyo ari cyo cyose, kugira ngo abashe kutugeza aho heza tuzabana by'iteka ryose. Ni inkuru nziza dukwiye kubwira amahanga duhereye kuri Yerusalemu gukomeza. Uwiteka akomeza ahire ijambo rye. Nanone andi magambo yakuwe muri icyo gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cya Ellen White ku ipaji ya 23 aragira ati, isezerano ryo kugaruka kwa Kristo byagombaga guhora riri mu bitekerezo by'abigishwa be. Yesu wa wundi babonye azamuka ajya mu ijuru niwe uzagaruka kujyana abitangira gukora umurimo we kuri iyi si, bajye kubana nawe. Rya jwi ryari ryarababwiye ngo dore ndi kumwe nawe iminsi yose kugera ku mperuka y'isi, naryo ryari kuzabakira bageze imbere ye mu bwami bw'ijuru. Ngira ngo iyi nshingano ihabwa abigishwa nabo baje gutangaza nyuma bati, iri sezerano ni iryacu n'abana bacu n'abazabakomokaho bose kugeza ku mperuka y'isi. Ubwo rero natwe turimo, kuko nitwe duhagarariye ijuru muri iyi minsi, nitwe duhagarariye Imana, duhagarariye inshingano hano muri iyi minsi, ni twebwe tugomba kuyikora. Uwiteka aturinde ibitubuza kuvuga, ahubwo twambare ubutwari bwo kugira ngo tumenye neza yuko turi mu biganza by'ushobora byose, niwe udutinyura tubwira ati, nuko mugende ndi kumwe nawe. Icyo isengesho rikwiye kwibandaho, musengere hamwe musabe ko Mwuka Wera ategura umuntu wese uri mu ruziga rwanyu rw'amasengesho kuzabonana na Yesu ubwo azaba agarutse. Amena. Nimureke dusabe imbaraga ituma twishimira kugaruka kwa Kristo. Ni inkuru nziza tugomba kwamamaza tukayibwira abatayizi, ndetse n'ababyirengagiza tukabibutsa. Hari n'ababyibagiwe. Turi mu isi yo kwibagirwa,
turi mu isi ubwenge bwangijwe, niyo mpamvu tugomba kwibukiranya icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Nta kindi rero kiri budutubashishe uretse kwemera kwakira imbaraga ya Mwuka Wera kugira ngo duteremo urukundo n'imico ya Kristo ibasha gutuma tuvuga ndetse tukegera n'abantu abandi baha akato ngo ni babi, twebwe tukabasha kubegera kugira ngo tumenye neza yuko ari ibijuru bitumamo. Nanone kandi muri icyo gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ku ipaji ya 42 dusoma amagambo agira ati: nyuma yo kuzamurwa k'Umukiza, abigishwa bumvaga ijuru ryuzuye urukundo n'umucyo rikiri hamwe nabo. Kristo ubwe yari ahibereye. Yesu Umukiza wari waragendanye nabo, Yesu wari warababwiye amagambo y'ibyiringiro no kubakomeza, yari yazamuwe mu ijuru akibabwira ubutumwa bw'amahoro. Ubwo abamarayika bamwakiraga, abigishwa bumvisha amagambo ya Yesu avuga ati: kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugera ku mperuka y'isi. Mateyo 28:20. Yesu yazamutse mu ijuru yambaye ishusho y'umuntu. Abigishwa bari bazi ko Kristo uri imbere y'intebe y'Imana akiri inshuti n'Umukiza wabo. Bari bazi ko impuhwe ze zidahinduka kandi ko azahora yifatanya n'inyokomuntu mu mibabaro ihura nayo. Bari bazi ko ari imbere y'Imana yerekana agaciro k'amaraso ye, yerekana ibiganza n'ibirenge bye byatobowe nk'urwibutso rw'ikiguzi yari yarishyuriye abo yacunguye. Iki gitekerezo cyakomezaga abigishwa kikabatera kwihanganira kurenganywa kubwe. Icyo gihe ubumwe bari bafitanye nawe bwari bukomeye kandi kurusha uko byari bimeze bakiri kumwe nabo imbonankubone. Umucyo, urukundo n'imbaraga bya Kristo wari muri bo byarabagiranaga inyuma ku buryo abantu babarebaga bagatangara. Ngaya magambo yanditse muri kiriya gitabo kuri ya paji ya 42. Mu gusoza iki cyigisho turarikirwa ko natwe ariko tugomba kumera muri iyi minsi, kuko uriya munezero na biriya byishimo byabarangaga no mu bihe bigoye igihe bamamazaga ijambo ry'Imana, ni uko bari bafite amahoro y'umutima muri bo, bari bafite Yesu Kristo. Imibereho ya Kristo yari muri bo, natwe rero niyo turarikirwa kugira. Igihe rero twemerera Mwuka Wera kugira ngo abashe kuturemamo imico ya Kristo, nibwo tuzabasha gusoza inshingano y'icyo duhamagarirwa. Mu gusoza baradusaba kuzirikana isomo tuzibandaho umunsi w'ejo, biboneka n'ubundi mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 12 kugeza umurongo wa 14. Haragira hati: basubira i Yerusalemu bavuye ku musozi wa Elayono uri bugufi bw'i Yerusalemu nk'urugendo rwo kugendwa ku isabato. Basohoyeyo barurira bajya mu cyumba cyo hejuru, aho Petero na Yohana na Yakobo na Andreya na Filipo na Toma na Barutolomayo na Matayo na Yakobo mwene Arufayo na Simoni Zerote na Yuda mwene Yakobo babaga. Abo bose hamwe n'abagore na Mariya nyina wa Yesu na bene se bakomezaga gusengana umutima uhuye. Umwami Imana akomeza atugirire neza aho turi hose, kugira ngo tubashe kugabana ku mpano ijuru ryaduhaye, buri wese abashe kuyigiriye, kugira ngo Mwuka Wera aturememo urukundo rwitangira bagenzi bacu, rubasha gukunda kugeza no gukunda abatugirira nabi, batugirira nabi ko dufite amahoro y'umutima tukanezerwa tukishima, kuko Yesu yabivuze ati murahirwa ubwo bazabagirira nabi, bazabatuka bakabarenganya ku bwanjye. Rero mureke dutegurirwe guhagarara gitwari muri iyi si. Ibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu, amena. Mwari kumwe na Samuel niyo dusenga. Nahejo umunsi wa 4. Umwami Imana abagirire neza mwese. Uzandeke mwisu